avanga afata ntuze ni bya bintu babyita ni sinjiji bita ngo mirinda bagakubitamo icyuma ngo nibwo ngo bituma ngo basirimba bagatitira bakajya mwuka bagahanura bakavangamo kagira ngo bari kunywa mirinda je narabyiboneye nkubitwa n'inkuba rwose navuga nti Imana yanjye nzisengera ku giti cyanjye nijajabira ku giti cyanjye ibintu mbonye ahangaha biragatsindwa bafataga mirinda bakubitamo icyuma ureba ngo yarimo asimbuka ngo rwose ngo agatitira ngajya mu mwuka neza kumva biri gukora neza ngero rwari ubucuruzi buri muvuga butumwa agiraga umunsi wo kubwiriza agasarura umusaruro we aribwo bitaga amaturo none umudayimoni w'ubwibone riri yes ni ibintu bigaragara ntago ari ukumusebya buri muntu wese ashobora kuyureba akabibona urumva oya ni sakuru muzimu onese ubwo yakurura abagabo abandi kandi afite umugabo oya si bamutereye ibise ntabwo abibona ntago njye nabonye tukuze aracyitukuza ikindi kintu kintangaza rero cya Grace njya mbona iriya mibyinire ye abantu ngo yafashaga ubuhanuzi njye nkabyibazaho ntago Grace nigeze impamanya nawe rwose icyuma ngo nibwo ngo bituma ngo basirimba bagatitira bakajya mwuka bagahanura bakavangamo kagira ngo bari kunywa mirinda je narabyiboneye nkubitwa n'inkuba rwose navuga nti Imana yanjye nzisengera ku giti cyanjye nijajabira ku giti cyanjye ibintu mbonye ahangaha biragatsindwa bafataga mirinda bakubitamo icyuma ureba ngo yarimo asimbuka ngo rwose ngo agatitira ngajya mu mwuka neza kumva biri gukora neza umwuka araga gutya twabaye serwakira arikara biriya bintu ntabwo biba kuva navuka ntabwo nigeze mbona ni icyuma baba banyoye cyangwa se nakanyama cyangwa se bakanywa n'umugi ntabwo mbizi kuko twumvise ngo hari umugore uri mu ntara n'abandi hari n'undi ngo yamutereye ivi ariko twumva Grace noneho arasaze baracyari no mu manza numva bari no mu manza z'imitungo n'umugabo ngiye ku ruhande rwanjye ntabwo byanshimishije nk'umuntu w'umukristo kuko umukristo agomba kugira imbuto yera ese niba uri umukristo ugomba kugira imbuto ugomba kwerera abagenza kugira ngo bakizwe iyo mana koko basenga iyo mana bave mu bitari byiza ukaba urimo wera imbuto mbi ubwo urumva iryari itorero ko Grace no kuvuga ngo iyo nta kindi muzarebe mu mbyino za Grace nta kindi kintu abagaragaza ni amabuno gusa yonyine ndabeshe muri Bibiliya waba ubisomamo hanyuma ukadusomera ko uyu munsi ari uw'imperuka ubundi urebye amadini menshi ari muri iki gihe ni bizinesi rwose n'ubucuruzi ntabwo abantu bagisenga Imana bwari ubucuruzi dukurikije n'ibyo Jeanne wenda yagiye akora reka tumuhereho nawe uriya wagurishije urusengero nuriya se wagurishije urusengero mu mbaza wagiye hari ni Grace harya Grace se umwana wo kwa Imaburira giye ahantu impera nshingira kuri urusengero noneho ku wa kabiri agasengesha undi mupasiteri nawe agasarura umusaruro noneho undi agasarura igihe nigeze kubasanga hano hari kuwa gatanu ni Grace kuri kantine ibiceri niho bajyaga kubivunjisha bakanywa amata bakisengerera ryari niho nabonye ngo agatitira ubundi n'imbaraga baba bafite none namibyinira n'imbaraga z'icyuma n'imbaraga z'ibyuma kwa kundi bizenguruka bikaraga umuntu yikaraga nk'igitega sizima mwari mwabona byazuba niba ari umuyaga umukaraga gutya twabaye serwakira arikara biriya bintu ntabwo biba kuva navuka ntabwo nigeze mbona ni icyuma baba banyoye cyangwa se nakanyama cyangwa se bakanywa n'umugi bafite umubiri nk'uwo dufite yego bakoresha ingingo nk'izo dufite ni gute umuntu yakwikaraga ukayona igitega kirimo wa muyaga urimo wikaraga nk'igitega ukayona nta n'umwuka afite ese ibihahumekesha si byo duhumekesha rero ni ubucuruzi yarikaragaga none nkajya kubona nkabona asigaye ukuguru kumwe ukabona ukuguru kumwe none arimo arikaraga kundi kure hano hejuru ukibaza isura muntu ni nyabingi ni dayimoni ibintu bikagucanga bikabura rwose umwanzuro wafata bikagucanga mama kuba leta yarinjiye mu bintu bijyanye n'insengero harakabaho Kagame rwose yaciye bino bintu yarakoze n'abaturage twari buriya bugoma bwabo none wagira ngo ubwo bagiye gucisha mu bakuru noneho sinzi abambariye hamagaraga umuntu amamagaye mu izina unaze ngo yakira abashyitsi ukumva undi ahamagara undi mu izina akakaza umusore bambaye ubutenge bupfunditse hano ukayona nk'ubugini hari umugabo nabonye hano niba mbeshya uyu nguyu cyane amubonye none naramubonye n'uri agafata
agatenge yitwa nawe agapfundi akigaragaza akabyina karaga igituza kajya nta ndirimbo n'ingoma gusa banza bafite ahantu bajya kuzishisha zino babeshya ibintu nabonye ntabwo ari iby'Imana noneho umukecuru dukoranye akomeza gusanga hari umuntu amutereye ivi afite abagore ugasanga Kristo urabivuga iki nk'umubyeyi w'umuntu yatwara umugabo wundi njyewe ndi umugatolika ntabwo nzi yuko no mu Rwanda mu rwego rwacu mu muco nyarwanda wacu nzi ko umugabo yemerewe umugore umwe gutunga umugore umwe cyangwa umugore agatunga umugabo umwe. Ikindi nzi yuko iyo mwasezeranye ukora divorce ukaba washaka undi mugabo bubyemerewe, ariko ndibaza Grace niba yari yaradevorishije cyangwa ataradevorishije ntago mbizi, kuko twumvise ngo hari umugore uri mu ntara n'abandi hari n'undi ngo yamutereye ivi, ariko twumva se Grace none harasaze baracyari no mu manza, numva bari no mu manza z'imitungo n'umugabo. Ngiye ku ruhande rwanjye ntago byanshimishije nk'umuntu w'umukristo, kuko umukristo agomba kugira imbuto yera. Ese niba uri umukristo ugomba kugira imbuto ugomba kwerera abagenza kugira ngo bakizwe iyo mana, koko basenga iyo mana bave mu bitari byiza, ukaba urimo wera imbuto mbi, ubwo urumva iryari itorero cyangwa ni ubucuruzi nk'uko washinga botike ari ugacuruza. Njyewe niko ndi kubyumva, ntago yakoze ibintu byiza rwose. Njyewe ku rwanjye ruhande ntago yakoze ibintu byiza. Muno mwanya nk'umubyeyi nihe nama cyangwa niki wasaba abadukurikiye cyangwa nka Grace, niyo nama wamuha cyangwa ubutumwa wamuha, cyangwa se na leta y'ubwayo tubona turi gukora ibiganiro babona ibiri kubera hano muri aba bantu bita abakozi b'Imana, nk'umubyeyi wagira icyo bivuga? Njyewe ikintu nabivugaho, Imana yo mu ijuru cyakora irebera hose icyarimwe, zi neza ko umuntu wese azaherekezwa n'imirimo yakoze. Aho sinamucira urubanza, ariko inama namugira Grace rwose bibaye ngombwa nk'uko mwaje kudusaba amakuru, yasaba abanyarwanda n'abanyarwandakazi yakoreye ikosa imbabazi, hanyuma agasaba n'Imana imbabazi kuko yarahemutse. Icyo amaturo bayatangiraga ntago ari cyo yakoresheje, yakoze ikosa. Niyo nama namugira, kandi ndazi neza ko abanyarwanda umuco uturanga ni ugutanga imbabazi, kandi turazitanga pe, twazimuha rwose. Mama urakoze cyane. Queen, nditekereza umaje kumva naho impumeko y'abakristo bamwe na bamwe ko babibonaga nuko babibona, sinzi ahangaha ho n'ibindi bindi. Umubyeyi yasoje avuga ati nasaba imbabazi abanyarwanda n'abantu yahemukiye. Oya Grace byo urumva yababaje imitima y'abantu benshi, ari abo bantu boherezaga mu maturo, ari izo nkunga batanze, urumva ntago zigeze zishyikirizwa ba nyirazo abagombaga kuzihabwa. We yakoze ibintu birimo amanyanga ashira mu nda ye, ariko gusa Grace uri kutwumva uzabona iki kiganiro, ibyo wakoze umutima wawe gucira urubanza, kandi umutima iyo umaze gucira umuntu urubanza aca bugufi, akaba yasaba imbabazi. Niba koko akorera Imana akaba afite umwuka w'Imana umuyobora, umwemeza icyaha, numara kumwemeza icyaha asaba imbabazi. Okay, numva twaba dusoreje ahangaho kugira dukomeze n'ahandi. Yego, mwakoze cyane. Reka dukomeze urugendo rwacu rw'uno munsi. Shalom nahamukanye bwarimo. Yes, rero turacyari muri rwa rugendo mu waruraza. Baranongarukanye n'umukobwa mwiza cyane. Nimba umukobwa bibabwire nyabona. Okay, murakoze cyane. Nitwa Akariza Queen. Yes. Queen mwamikazi. Umwamikazi wandaze. Umwamikazi wanje. Ntago urabona umwami. Oya mwami arahari. Mwami arahari. Neza gutari ubivuza nuzana ukuntu wabimeze. Ari kingi. Nanjye bwanje numishize n'ubushagara bwe butangiye kuza mvugana ruko ndi buvugira ni. Oya. None kumbi kinga arahari. Oya kinga arahari. Okay. Rero twe turano mu nkuru z'umuhanuzi kazi Grace. Yego. Nakasa mutwe. Ebana ni atari kabisa. Ese uramuzi? Oya Grace nge ntago muzo byinshi, ariko nagiye mbona ibintu ibikorwa akora mu matorero. Abigeze amanya nawe? Reka nigeze kubona ahantu ubwo yashimaga Imana avuga ngo nge ngo naritukuje ngo byanga kumfata. Ngo ntabwo yarazi ko inzobe ziruha.
ngo ntabwo yarazi ko inzobe ziri urumva ariko nyuma n'ubundi naje kwibaza ikintu isomo yari gutanga muri biriya rirancanga kuko n'ubundi Grace nkunda nireye ukuntu akenyera ibitenge yarangiza akazunguza ibuno fata kumwa akazunguza ngo arimo arahereza satani ngo umwago none simbyino nyine abahayahawe n'umwuka umwuka ntazi uwo ari we ariko buriya ni ubutekamutwe ni ubwesikoro ahubwo buriya n'irari aba ari kugira ngo akure abandi kwenda ushatse kuvuga ko Grace abikora kubw'irari kugira ngo akure abagabo b'abandi ni irari kubera yuko nta kindi kintu hari ashobora kuba abagabo rega bakunda amabuno abagabo urebye hari abagabo bakunda amabuno imiterere y'umugore urumva ugasanga nyine iramukuruye urumva noneho kubera ko Grace afite umudayimoni w'ubwibone Really? Yes, ni ibintu bigaragara ntabwo ari ukumusebya buri muntu wese ashobora kubireba akabibona urumva afite umudayimoni w'ubwibone ni ukuvuga ngo iyo nta kindi muzarebe mu mbyino za Grace nta kindi kintu aba agaragaza ni amabuno gusa yonyine ndabeshya ngo bamute oya hari n'akandi kantu abonye ngo nubwo ngenda umugeni ngo ndabyina we urumva yego yarikaraze koko urumva ni ukuvuga ngo Grace ashobora kuba afite umugabo wenda aho ngaho ariko nyine afite bizinesi yiwe urumva yo kugira ngo ayobye abandi bantu ntibashobora kubyumvikanaho se akayobya abagabo se bo mu rusengero ako nawe rero kwine bo mu nsengero gusa Grace uzarebe nta kintu na kimwe bashobora gukora adafite kamera ibintu byose akora mu rusengero bya proding yego urumva ntago bari kurangaza abagabo wese nka bariya baba bakenyeye ibitenge ubona bamugirira irari nabara bafata akabatekera imitwe akabakenyeza ibitenge urumva ntago baraba bakeneye ibintu byose akora arabya proding uri kumva gareba kuri kamera urumva ngende kuganira urumva ibintu byose Grace akora ngiye mbona haba harimo afite umudayimoni w'ubwibone pe warahari wenda iby'ubujura bwo ntago nabihagararaho ngo mbihamye neza ariko dayimoni w'ubwibone warahari pe okay ubwo se ukaba uvuga ko ataba ari kubyinira umwami nta mwuka w'Imana w'umurimo oya erega muri no minsi y'imperuka ntago abantu bose bavuga ngo mwami urumva ntago ibyera byose ntago ari amata n'abadayimoni barakora na satani nawe afite imbaraga ku isi ahubwo ashobora kuba ahubwo ari no ku isi nuko mutabizi agenda n'amaguru urumva ntago ugereranyije nk'umuntu uriya ntago ari umwuka w'Imana nta mwuka w'Imana umurimo okay wenda ntituza kugira amahirwe tukabona umuntu wasenyeye akatubwira ziriya mbyino uko byari ziriya mbyino munyegereza ariko neza yari afite ngo atari umwuka w'Imana yari afite ngo umwuka ngo w'abadayimoni yego kandi akakubwira ko turi mu minsi y'imperuka nawe ndumva ashobora kuba ari umukristo yatubwira ahantu asoma ko iyi minsi turimo imperuka yaje wowe ubisoma he sister mu minsi y'imperuka abantu basayuba amatorero azazarimo ntago uransubiza neza ikibazo nakubajije ngo ndumva ushobora kuba nawe uri umukristo ariko utubwiye ko sorry wenda ntago uri we ariko ari kunywa mu byo wavuze wowe umbwiye ko uvuze ko urakabyaje yego sibyo singira itorero runaka nsengeramo urumva ariko urumva bavuga yuko mu minsi y'imperuka nibyo wumva ntawe ubisoma mu minsi y'imperuka wowe nibyo wumva nta murongo runaka ubisomamo rero impungenge nari mfite n'izuko hari umurongo muri Bibiliya waba ubisomamo hanyuma ukadusomera ko uyu munsi ari uw'imperuka reka nkubwire uzi impamvu se ndi kuvuga ko ari imperuka urebye ibiri gukorwa sibyo muri ino minsi ya none biratandukanye cyane n'ahahise ese ko jyewe mu myaka yanjye mfite 34 cyangwa inarengaho navutse mbona abantu bambara ubusa
bicuruza indaya, ubusambanyi, inzoga n'ubusinzi mu bintu bitandukanye. Navutse ibyo bintu mbihasanga, n'ubu ngiye gusaza mbihasanga. Ese imperuka yatangiye kera n'ubu ikaba igihari, ese itangiye ubu? Wasobanurira ko uvuze ko turi mu minsi y'imperuka, kandi ibyo bintu n'ubundi biri kuba ngiye navutse bihari. Ese nkamwe ba kera yenda muzi ko imihindukire, iyo mihindukire mu by'ukuri igaragaza ko uyu munsi aribwo igiye kuza cyangwa yaje kera? Ni ukuvuga ngo uravuze ngo wavutse ubisanga, uri kumva? Nago ni ukuvuga ngo niba waravutse usanga abantu bambara ubusa bavuga ko imperuka izaba, urumva? Mu gihe cyawe, wigeze ubona hari umuntu ushaka kugenda nyine yambaye ubusa buri amakariso, ikariso igaragara, urumva? Yambaye amasutiye mu muhanda n'ibiki byose, ibyo bintu wigeze ubibona? Jewe mvutse mmenye ubwenge ibyo bintu byari. Ese kuva wavuka amatorero amaze kuza, ubu ngubu wayabara? Ari kwikuba ariko bidasobanuye ko imperuka tuyigezemo. Mama reka ngiye mwibariza hamwe. Iriya wenda twe turimo turakonta cyane kuri iriya mbyino. Iyi mbyino wowe ukwinera arimo aravuga ko nta mwuka w'Imana urimo. Jewe navuze ngo sinzi ibyari byo ko sinajya kuveba umuntu ko nago nzi Imana akorera yari. Ese wowe nko iriya mbyino koko washigikira kwine cyane aho uremeza ko ari mu mwuka w'Imana? Jewe rero uko mbyumva muraza kumfasha dukurikirane ka kantu kavuze ngo urese agira inyogoye. Ubu no mu bucuruzi ushobora gusanga hari umucuruzi uguha ibyo kurya ateza akaboko, ugasanga undi ari kuguhereza atanakureba. Wabyumvise bikaba nta bwibone bukaba nta bwibone bubirimo, ariko ariko umuntu ateye. Tugiye kwinjira ngo nta mwuka w'Imana ubirimo, twareba muri ibi bihe twavuga tuti ko wowe nawe washyizeho iyi misatsi, kuki wowe ufite natireri, tugasanga mbese ubwo nta mwuka w'Imana uri mu bantu. Gusa twarindira akaza abayijonjora yindi uwo munsi mbere ko wagize. Ntabwo twamucira urubanza ngo ubwibone. None mama wenda reka nkubaze ikibazo.